mu byukuri ubukene ubundi ni umuvumo ntabwo imana yigeze iturema kugira ngo tube abakene imana yaturemeye ibyiza gusa ntabwo yigeze ituremera kugira ngo tuzakene tugorwa no kuri isi iyo usomye neza mu itangiriro ibice bibiri ukava ku murongo wa 8 ukageza ku murongo wa 15 usanga Uwiteka amaze kurema umuntu yaramuteguriye ingobyi iyo ngobyi yitwa Eden muri iyo ngobyi ya Eden imana yavanyemo umugezi wa umugezi iwugabanyamo ibice bine buri gice cyari gifite ubutunzi bwacyo hari harimo ibiti byiza harimo imbuto zose zibaho hari harimo izahabu hari harimo ifeza hari harimo nani mabuye n'uyu munsi twebwe kuri isi tutarabasha kumenya cyangwa tutarabasha kugeraho ariko aho hose imana ihategura kugira ngo ihahereze Adamu ahave ahategeke ahexploite ntabwo rero imana yaremye umuntu kugira ngo aze kuri isi kuruha cyangwa se aze kumererwa nabi gukena gusufura oya none ubukene bikagera naho burenga bikaba ubutindi buva hehe ubukene iyo usomye neza usanga nyuma yaho umuntu amariye gucumura cya gicumuro cyatuzaniye umuvumo mwibuke neza ko Adamu amaze gucumura ku mana imana yamwirukanye muri yango bya Eden erangije iramubwira ngo uzaniye ubutaka umuvumo none uwo muvumo utumye uzanira ubwo butaka uzajya urya wishya kuya bishaka kuvuga ngo wa muvumo niwo uzana ubukene birumvikana ko umuvumo uzana ibyago byinshi ariko n'ubukene uturuka ku muvumo w'icyaha ubukene bukomoka ku muvumo urakoze cyane hari mirongo tubona muri bibiliya nk'iyo dusomye muri Matayo 5 njya numva kubemera benshi ariko batarakura mu gakiza abone igihe abakecuru cyangwa aho twabyirukiye bajya kuvuga ngo Matayo 5 ngo uzabona ishyano tuza gusanga ntago ariko havuga tumaze gusobanukirwa tumaze gukura mu gakiza ariko mu bahirwa hari aho tubona muri Matayo 5:3 hahirwa abakene kuko aribo bazabona ijuru abakene bazabona ijuru gute murakoze cyane mu byukuri abakene Yesu yavugaga ni abakene ku mutima ni abakene ku mutima ntabwo ari abakene bibifatika ni abantu bemeye kwitangira kubaha Imana gukorera Imana kugira inyota y'ijambo ry'Imana nibo bakene Yesu yavugaga hari igihe ubona mu matorero cyangwa aho dusengera kubonamo abantu bakennye cyane n'ahandi tugenda hose umuntu ashobora gukorera Imana ubana n'abakristo nawe urakije umuntu ashobora gukorera Imana yaburaye cyangwa akennye mu rugo yahasize ibibazo biragoye biragoye ubundi usanga ubutumwa barabucuritse biragoye ko umukene akorera Imana mu byukuri kuko iyo ukennye urifuza iyo ukennye uraganya iyo ukennye bigukururira mu gukora ibibi mu gukora ibyaha iyo ukennye bigukururira mu kubeshya kugira ngo ureko bwacya kabiri mu byukuri iyo ufite icyo urya icyunywa icyo wambara ukumva wishimye unezererwa y'Imana ukayihimbaza wumva wishimye ukabasha kwikorera ukoresheje imbaraga zawe ubwenge bwawe ndetse no kuri bwa butunzi bwawe hari ikintu kimwe abakristo bakunda kwitiranya kigendanye n'umugisha w'Imana uwo niwo naringiye guhita nkubazaho umugisha w'Iteka atanga uzana ubukire nta n'umubabaro yongeraho none ko hari abantu tubona bakorera Imana byukira mu rusengero rwero kwa mbere kugera ku cyumweru ariko ukabubona ubukene bumwugarije mu rugo baburara nawe aza gusenga ubona n'inkweto zamuhengamiyeho
uwo muntu uwiteka cyata mubugisha bakorera uwiteka byukuri cyangwa hari kindi kintu aba yabuze mu byukuri abantu bitiranye ibintu kuko umugisha ubu ni ufatika nta mugisha w'umwuka ubaho umugisha hari abantu bibwira ko mani izagaruka ikituraho ngaho nyamara umugisha ubundi ni opportunity imana bayaguhaye ya opportunity uyibona iyo uri gukora iyo wasabanye n'abandi iyo uri kugenda agosha droite iyo wagize byibuze akantu gato ukora kuko imana yavuga ngo nutera intambwe imwe ngezatera 99 ngusanga so birasaba rero ngo kugira ngo umuntu wese agire icyo atangira akore kugira ngo imana nayo ibone ikiheraho abasenga nibyo huko barasenga n'imana iba yiteguye kubaho wa mugisha ariko nusenga kuva kuwa mbere kugeza kuwa nyuma nta kintu na kimwe uzinjiza uzabona umugisha w'umunezero uzabona umugisha wo mu mwuka ariko umugisha bifatika ntaho uzahurira nawo kuko mu mubwiriza aravuga ngo buri kintu kigira igihe cyacyo hari igihe cyo gukora hari n'igihe cyo gusenga n'imana nayo yarakoze iva kuwa mbere igeze ku munsi wa nyuma iraruhuka bishaka kuvuga ngo muri kwa kuruhuka niko imana yadusigiyemo dushobora gusenga bitabuje ko no muri iyo mibyizi twasenga tugatanga byibuze icya cumi cy'umunsi usenze mu gitondo ubyutse mbere yo kujya ku kazi ugasenga mu masaha ya pose ugasenga nimugoroba uvuye ku kazi ubusenze imana ariko ukaza kugira n'igihe cyo gusenga ikintu rero kikunda kwica abakristo ntabwo tumenya kugereranya igihe ngo tumenye igihe cyo gukora ni ikihe igihe cyo gusenga ni ikihe ugasanga mu gihe cyo gusenga turimo turakora mu gihe cyo gukora turimo turasenga tukanyurana n'aya migisha yacu ariko buri mukristo wese ni byiza ko asenga ariko akagira igihe cyo gusenga n'igihe cyo gukora birashoboka cyane ko umuntu ashobora gukorera imana kandi akanakora cyane cyane ko Pawulo we nawe yabohaga amahema kugira ngo atavuna abizera kuko igihe tuzi ko tugomba kuyobora intama ariko tuzikama mu by'ukuri ntabwo ari byo kuko ukama icyo waragiye nabyo muri ino minsi barimo amatorero amwe n'amwe n'abashumba n'ubu bati murimo mwebwe murimo murashaka amaturo gusa ntabwo muri umwigisha abakristo kuko kubona umukristo aje gusenga yambaye inkweto zacitse arwaye amagara arwaye amavunja umukuru w'igihugu yigezwe kuvuga ati naterwa isoni no kuzabona njyanye abantu imana yampaye ngo mbayobore barishwe na bwaki yavuze neza cyane kuko icyo tuba dukeneye ni ukureba aba bana bafite umutima wo gukunda imana no kuyikorera ariko badafite icyo bashoboye gukora kandi bafite ubushake bwo gukora nicyo umushumba mwiza bagomba kureba ni ukureberera intama akazitekerereza akazorienta kuragira ni iki kuragira nyine ni ukubungabunga wa mukumbi kugira ngo hatagira ikirura cyiza ngo kibutware n'inzara nayo ubwayo ni ikirura ijambo ry'imana riravuga ngo kandi imana yacu izabamara ubukene ndakwifuriza ko imana yakumara ubukene pasta tugana ku musozo dushyire imbere y'imana tubashe kurwanya ubukene kuko niba imana dusezeranyije ko izatugira imitwe itazatugira imirizo ubukene bwose izabutumara kandi byose ikaba ariyo ibifite tukaba tutabibona hari aho umwanzi atuma tutagera kuri ubwo bukire uwiteka afite kandi yadusezeranyije dushyira imbere y'imana murakoze cyane reka twese duce bugufi dusenga imana ndagira ngo wowe rwose ufite ikigeragezo cy'ubukene ufite ikigeragezo cyo kuba udafite akazi wumve ko nawe uri umwana w'imana wumve ko imana igukunda kandi wumve ko nawe ntacyo imana yakurenza ahubwo reka dusenga imana nawe ushyiraho akawe uzahaguruke ukore kandi imana izaguha umugisha reka dusenge imana mwami yesu turagushimiye kuko uri imana ikomeye uri imana isumba byose kandi ushobora byose ifeza n'izahabu n'ibyawe n'ibiri ku isi byose n'ibyawe kandi natwe turi abana bawe turakwinginze kugira ngo wumve gusenga kwacu muri uyu mugoroba ukore ku mitima y'abana bawe ukore ku bwenge bw'abana bawe maze ubafungurire amaso yo kubona amahirwe kugira ngo babashe kuyakoraho
ababyarire nyagasani inyungu izatuma babasha kubaho mu buzima bwabo. Abantu benshi mwami babuze akazi, abantu benshi mwami babuze ubushobozi, ariko ni wowe utanga byose mwami, bitangwa nawe. Cyane cyane ku ijambo rya rivuga ngo upfumbature ikiganza cyawe ugahaza ukwifuza kwa buri wese. Ndakwinyiza ngo upfumbature ikiganza cyawe uhaze ukwifuza k'umuntu wese udukurikiye, k'umuntu wese ufite ibibazo biganisha ku bukene, biganisha kutagira icyo atunga muri we. Twongeye mwami kubohoza ibyacu umwe Satani yatwaye mu izina ryawe Yesu Kristo. Hari imivumo ya karande mu izina rya Yesu Kristo tuyikubise hasi, tuyikandagira ikuzimu kidaturwa. Mwami turahohoje mu izina ryawe Yesu Kristo ibyacu umwe Satani yatwaye, kugira ngo byongere bigaruke mu biganza by'abana bawe. Turakwinyize mwami kugira ngo ukubite hasi imbaraga zose z'umwijima mu izina ryawe Yesu Kristo. Imbaraga z'inyatsi, imbaraga zitubuza gutunga, imbaraga zitubuza kwakira, imbaraga zitubuza kunguka mu izina ryawe Yesu Kristo tuzikubise hasi. Mwami turakwinginze kugira ngo ubonekere ubwoko bwawe, ubahe ubwenge bushya, babashe kugira ibitekerezo bishya, babashe kugira amaso mwami y'umwuka, abasha kubona amahirwe dufite mu gihugu cyacu, abasha kubona amahirwe dufite muri Afurika yacu, kugira ngo tubashe kuyabyaza umusaruro. Turabizi neza ko Abanyafurika ntabwo turi abaswa, ahubwo mwami icyo dukeneye ni ukugira ngo imbaraga zawe n'ubuntu bwawe ari byo bitumurikira, kugira ngo tubashe kumenya icyo dukora. Urakoze rero mwami Yesu Kristo, kuko wumvise ugusenga kwacu, ukaba uhinduye amateka yacu twese, mu izina rikomeye ryawe Yesu Kristo. Amen.